dore ikibi cyo mu cyaro rero mu cyaro rugero nk'umusore waho iyo yakabije nyine kwizigama usanga afite nk'igare ngo ari umunyonzi ubwo kandi ubwo umunyonzi w'ikigari nyine we njya kumva nkumva nyine ngarakora nyine ngakora nk'abamotari biri iwacu nicyo uzi i Nyamirambo niba warumvisha radio cyangwa wumvisha amateka yawe Nyamirambo se ko numva ari abagome niyo rero mu nzu ariko numva ngo bakora mu bikapu umwanjye w'ikibungo niba wangora mu gikapu nzabagurukana ko hari umukire bita Matiyasi ufite uruganda rukora inzoga bita urakarama cyangwa samawe iyo umugabo w'iwacu ayinyweye kamwe konyine gahita kamushyira hasi imiryango ikaza kumucyura hari n'abo numvise bita nyine ngo ba Aisha ngo n'abanyambo ngo baturutse ngo mu bice ngo by'iwacu ngo mu Gisaka abo ngaho mbabonye ntabwo ati si abasaza bita ba Gasoma Ingera na ba Gasigwa murabazi ngo na kera yaremaga amasoko ngo aje kugurisha ibitoki ubwo urabona yarababaye cyane inde nyambo yagurishaga n'ibitoki ngo yarabishoraga da aho baramwikorezaga kiriya akana nyine arosheri ko turi kujya turabonana muri iyi minsi se wowe usigaye uba he ubwo nta kintu wumbwira kandi mu rugo nyine ibintu nyine bijyanye n'ibiryo ntabwo byabuze reka nongere mbasuze ndetse mbifurize gukomeza kugubwa neza aho muri mudukurikiranye umunsi ku munsi babwira ngo mukomeze mugire ibihe byiza nk'uko Imana nayo yifuza kugira ngo dukomeze natwe tugubwe neza ngiye nitwe Muhire Jason ntinge mukomeje kujya mubana mu biganiro bitandukanye mbabwira ngo aka kanya twicaye mu Nyakabanda hazwi nko kuri Urban Breeze aho bagufitiye serivisi zitandukanye zijyanye no gukora sauna na massage uyu munsi bagufitiye promotion idasanzwe cyangwa se utabona ahandi ushobora kuba bagukorera ikitwa sauna na steam mu gihe kingana n'ukwezi kose ugatanga amafaranga angana n'ibihumbi icumi gusa nimero yawe ya telefoni 0794 2686 986 uzabahamagara rwose hari abakobwa beza cyane rwose bateye neza bazakwakirana urugwiro ndetse bakagukoraho rikaka uyu munsi turi kumwe n'umusore ufite uburyo yihariyemo wambaye ingofero nziza y'abasaza wambaye amarinete meza rwose ubona ko ni umusore ni igikara ni imibiri yombi araza kutubwira wambaye agakote keza nka kamwe k'abasaza bajya gusabira abahungu abageni hano akuntu ari kugatunganya neza wambayemo karuvati ndende atigeza hina ukamanuka hasi rwose yambaye ikintu kitwa ngo ni igikweto cyangwa se ni igipapa cyakuba avuye mu rugendo runini cyakugira ngo atangire atwibwira aho neza wa musore we umeze neza ariko cyangwa turirete neza bataza kunyuzamo ijisho wamfura we turi neza twe ni ukutwegekaho da ni ukutwegekaho dore ko n'akazi wakaba kabaye akadanje ariko nyine tugomba nyine gusa nk'abatumana kujya tubarebe turi kubona tutabazi amakuru y'iminsi se amakuru ni meza pe mucyaro turakomeye turi aho ngaho ubu ngubu nyine turarya ko nyine ikibazo kimwe cyabaye ikibazo ariko ndi kubona nyine aho ngeze nyine kubona za gazi ukuntu nyine sinzi ibintu bari gukanda ngo abone ibiryo birahiye higo ni ubwa mbere waba ubibonye ni ubwa mbere da iwanyu umunsi muteka kuki mu rugo ubwo ni ukuvuga ngo nyine iyo byabaye ngombwa hari nk'abashyitsi bajya badusura ngo bavuye za Kigali ukabona baguze utuntu two kunywa bata udupipiri tugatora ukabona nyine turacanye ibyo nibyo dutekesha tukabona turariye nitwe mufatisha yego muracyateka ku mbabura cyane ikuntu izo ni kunywa harya imbabura ni ibiki imbabura ni akantu kameze sinzi uko nakita ariko gaforumye nk'uruziga kameze nk'igikapu se
Oya? Bati bashyiraho amakara. Makara se Yesu yaze? Amakara. Amakaroni. Oya makara. Makara nago nyaze. Ubwo muracyateka ku nkwi. Ubwo ni ku nkwi nyine. Ngakwakundi ufata nk'umuhoro nyine ugatema nk'agati nyine ubwo kavumbika nyine mu muro nyine ukabona karatsi. Iryo ryo terambere ryonyine. Ndiyo riri iwanyu. Cyane rwose. Amatara arahari. Amatara bimwe bakubita gutya ukabona biratse hejuru. Bira bije vuba. Bije vuba. Ducana utuntu tukagenda nyine turagutya mu mwijima. Udutodowa. Utwo ngutwo. Tumwe tujya mu mazitu. Uyu munsi waje i Kigali. Ushize nigeze kuganira n'umushuti wawe witwa Dani. Ajya gutya nyura mu sutora arambwira ati mfite n'umwana rwose usa na Nsabi. Atari ku uyu mwana yabuze ahantu amenera ati muhire rwose wangiriye neza. Uyu mwana ukazamwicaza kuri za kamera z'iwanyu atakagira ikintu abwira abanyarwanda. Tunapangana gahunda arambwira ati si uku kubeshya rwose uyu mwana ndaza kumukuzanira uraza kubyemera uko namubonye. Cya kugira ngo utanye utubwire iwanyu utubwire n'urugendo rutoroshye wakoze uzi Kigali. Iwanyu ubundi nahagana hehe? Mu rugo ni mu karere ka Kirehe. Aho usanga imodoka zivanga i Kigali wasanga zigize ahantu ngo bita ngo ku rusozi mawe zikumva yuko zitahagira ngo ni ahantu mu bivumbi. Mbese nyine natwe moto tuyibona bigoranye cyane. None imodoka ubwo yihageze turashungera dore ko tutaranayicaramo. Ariko uyu munsi nayicayemo nareye n'ikinyenga. Hari ikinyenga? Nakiri ikinyenga da, nakinyufuye. Wabyutse sanga uzi Kigali? Nabyutse nijoro kuko nyine nari napanze kuza. Ubwo naryamye kuko nari mfite urugendo rwo kujya i Kigali. Numvaga nyine ngo hagenda amasaha 15. Ubwo nagiye nyine mu kuza kwanjye. Ariko sinzi menya twagiye amasaha nka 12. Nabwira agashoferi ati se ko turi guca ahantu mbona hasa nko mu Burayi, aha ngaha ni hehe? Ubwo ngubwo rero nibwo duhagaze, nabwira ati shoferi aho tugeze ni hehe? Ubwo ngiye kwisanga mbona ngeze aha ngaha ariko ntabwo ndasobanukirwa aho ndi. Bivuga ngo Dani niwe waje kuyoboye nyine akwereka. Dani niwe waje anyoboye. None se mu rugo no kuza i Kigali, nubwo ugeze n'i Kigali ubwo? Bayita i Kigali. Hano ni Kigali, hano turi i Kigali, hano ubundi hano bayita Inyamirambo. Njya mwumva kuri radiyo. Ni iki uzi Inyamirambo? Niba warumvise radiyo cyangwa wumvise amateka yawe. Inyamirambo se ko numva ari abagome, niyo rero mu nzu ariko numva ngo bakora mu bikapu. Ubu mwanjye w'ikibungo niba nkora mu gikapu nzabagurukana da. Ni ukubashyira ku gataro. Nzaguruka ubungubu rwose tuvugana bahoze mu gikapu. Nabagurukana rwose nkabajyana bakansubiza ibyanjye nabagije iwacu Kibungo. Turaguruka twe cyane rwose. Ubwo mu rukerera rwa Karubwo ufashe imodoka uje i Kigali, ukigera muri iyo modoka byagenze bite? Ngira muri iyo modoka nagiye kumva numva ngo ni ukwishyura ngo ibihumbi ngo bitanu. Ubwo ngubwo bitanu ubwo sinarinzi nyine uko bimeze. Ubwo nari kumwe na Dani yambwiye ati kora muri icyo gipantaro cyawe uzamuremo vuba vuba. Ubwo nazamuye arambwira ati kuramo inoti isa nk'urunyanya. Ubwo ntabwo nari nyizi neza kuko twiga batubwiraga ati ni inote. Sinzi ibintu mwarimu yatubwiraga ngo bishushanyijeho. Ubwo danahereje shoferi arambwira ati cara imbere nyine ubwo uragenda ureba ibyiza nyine. Ubwo mbese nyine kumva ngo nje i Kigali. Wicaye kuri ya ntebe y'imbere ya kwasiteri. Handi uruhande rw'ikirahure nyine ugenda ureba neza. Ese kuri kuvuga ibintu byose wagira ngo ntiwageze mu ishuri ntabwo wize? Ubundi warize ishuri se? Harya ishuri ni ibiki? Ishuri habaye ikiburamwaka, hakabaho iriya ngo ni pirimeri, amashuri bayita amashuri abanza. Ivuye muri pirimeri ujya mu cyitwa ngo ni segonderi, ngo ni amashuri yisumbuye. Nyuma iyo uvuye mu mashuri yisumbuye ukomeza mu cyitwa ngo ni iniverise cyangwa se kaminuza. Muri ibyo wizemo ibihe? Muri ibyo ngibyo yewe. Ubwo ibijyanye n'ishuri kukuvuzamo ngo za segonderi ngo na za primary najyaga mbisoma nyiga kuko nagarukiye mu wa gatanu. Ayakubwira ngo ku ishuri barakubitana nicyo cyatumye mvamo. Ukuntu byaje kugenda ababyeyi baje gushyiraho inkoni nyuma cyakora ubu ngubu amashuri nayagarukirije ngo mu wa kabiri segonderi. Naje kumenya amashuri icyo ari cyo. Segonderi nayo rwose nambaye ipantaro misha amavi
eh ni impfundiko mwavuga ibizi nyuma yakaguru uvuga ufite impfundiko eh ubwo primaire byari bimeze bite byari bigoye kuyiga eh primaire byari bigoye kuyiga byari bigoye uko nayize ndi gusimbukana n'abayobozi gake gake baza kongera inama materiyo yo wize binagera ukaba n'umuyobozi nawe ukazahita uyobora nk'uko ati subu niwe wishimiye kuba wirirwa mu mudugudu wanakiguka bagitifu yego businzi nyine abo bagitifu njya kumva ngo bafunga abantu ariko nagarukiye mu kabiri secondaire nyine ubu byagize none ndayiga ndayakunda amashuri cyane yego ubwo ubugeze muri secondaire ugaba ugeze mu wa kabiri niki kintu cyaguvanye mu ishuri kintu cyamvuye mu ishuri rimwe naje gutongana n'umwarimu turi gupfa yuko nyine nari umuyobozi ngo nago nyobora abanyeshuri neza kuko nabakundaga ubwo naje kumubwira ati mwarimu wanjye nge nago byakunda yuko mbangamira bagenzi banjye nago bayobozi igitugu kandi tungana nyine nzambayobora uko bikwiye nyine nimushake muzankure ku buyobozi ubwo wabayobozaga igitugu gute ubwo ni ukuvuga ngo uko yamaga itegeko nyine ati uriya gutya mu ishuri yitwara nabi chef kandi niho dufite mukuru ubwo wari chef de classe yari nari chef atura no dufite nyine ati kandi ura yarananiranye ati twebwe nk'abari mutu baduze cyane ati uje umutuyobora ubwo ngubwo yateza nk'akaduruvaye mu ishuri ubwo namufataga nyine tukarwana bisanzwe warwanaga nande narwanaga n'umunyeshuri bisanzwe ubwo byaje kugeraho nyine mu kurwana kwanje barandambirwa nyine babona nyine wa mwarimu wangiraga inama yo kubakubita aranyihakana ubwo banjyanye mu biro nyine bankubise inkoni nka 80 izo nizo zatumye mva mu ishuri nyine ibyo bintu se biracyabaho ibyo bintu biracyabaho da ariko ni mu cyari wanyu ni mu cyaro ukera narumvaga inkoni ngo ivuna ngo igufuka ngo nivuna ingeso ubwo nkajya kumva inkoni ivuna igufuka nago ivura ingeso nago ivura ingeso ubwo ngubwo rebyo ngibyo narabyumvaga nkumva yuko bitabaho ariko njye baraniraniye baragakubita numva mbese nyine hari igihindutse mpita ndizinuka ubwo mpita mfata umwanzuro wo kujya mu rugo mu rugo habanga urudene tubiri ubu turagiraga neza ariko nyine njye ntangajwe no kumva ngo ndi i Kigali sinzi n'uburyo nahageze ubwo urugendo rwawe rwo kuva mu ishuri rwuhagaritse amashuri utangiye akazi ko kwibera umushumba w'ihene zo zaje kukugirira akamaro zagize akamaro cyane zagize akamaro zikabyara zamara kubyara nkazajya njyana na papa kugurisha kangura ati fata igihumbi wararagiye mushumba kangura nyine hari inkweto bita rugabire nyine izo ngizo bazikora nyine mu bintu nk'amapine ya za moto n'inkweto ikomeye nyine ngo kera ngo na Yesu yarayambaraga ubwo iyo nkweto nyine bakayingurira bakama n'igihumbi nyine nk'umushumba mwiza ubwo ibyo nibyo byari ibihembo nyine nyuma yumvire mu ishuri ibyo nibyo nakoreraga cyane ubwo kuragira ihene birarangiye hari indi tungo se basi igihe usumbuye kwe n'igihe wongera kuragira naryo ubwo ubundi buzima bwaje gute kuko uyu munsi ni amakuru aje kumenya nuko waje gukunda ibijyanye n'ubukomediye uza gukunda ibijyanye n'urwenya byo byinjiyemo gute ibintu bijyanye na komedi uburyo nabyinjiyemo natangiye numva ngo banyakiso nyine ngo bakina komedi kandi ngo bakinira no mu bigo aho gati se banyakiso ibintu bakina koko nibyo ubwo bakinnye igihe kinini nye tubafana na ba pati nabo ngabo ubwo bikageraho kiyita amazina ngo ngende nyakiso ngo ngende patino ibyo bikarangira ariko nka nyuma wenda yo kuva mu ishuri kuko ndabyibuka niga senior one naje kumva ngo hari umuhungu ngo bita ngo Dr. Tsabi ndavuga ati si uwo muhungu bavuga ngo turasa ni uwuhe ubwo namurebaga abantu babimamagara bitewe n'icyiciro nabaga ndimo ariko yigera senior one mu wa mbere secondaire ubwo hari muhe mwaka mu mwaka ubwo nyine umwaka wenda njye nize nka secondaire umwaka ko ntabwo ndi kwibuka neza kuko nye igihe maze niga ni cyinshi cyane ariko ni nko muri ni nka 2017 nyine nk'aho ngaho nyine ubwo ngubwo numva yuko nyine nyumara kubereka nkumva ikintu cyatuma nyine komedi njye naje kubona umuhungu bita Tsabi nyine mbona atangira nyine akora utuntu duke
akiri ubuntu bw'amasogonda bushyiraho numva yuko nanjye nazaba nkawe nanjye nkazajya nyina nkareba icyo bingezaho ubwo nyiva mu ishuri mu rugo naje kubabwira ati rero mvuye mu ishuri mureke mu nkorera ubwo bampaga hene nagurisha mu 30 ngura agafone ka 20 ubu nashyiraga ku ntebe nk'ikamera nyine ubwo ndumva aricyo cyatumye nyine nkunda komedi nawe nakireba ngabona turasa koko numva yuko nifuza no kuzamubona ongera ute mu turinete ariko abanyarwanda barehe kuko niba usa nawe aze kutubwira turinete nadushyizemo da ukora n'akantu k'agakomedi ke ukunda cyane wenda uriya mufata nka mukuru wanjye ubwo si ibyo yuko imvugo ziba zitandukanye ariko uko biri kose ishusho yanjye niye nyine bambwira yuko bisa wenda urugero njya kumva nkumva nk'ikintu namukundiye nkajya kumva nyine nk'iminwa yanjye ngo birasa wenda nk'ijwi rye nyine nagerageza nkavuga yakumva nkumva ngaro popa ngo nese ngurihe ngo ubwo ngubwo nyine ngo ikintu ngo ndi kukubwira ngo mu mudugudu wacu ngo hari itabaro ryahabaye ariko ngo icyo nshaka ngo nshake ko tujya gushyingura wa muvandimwe ubwo ngubwo nyine ukuntu njya kumva nkumva ngo ni igihwerahwere njye ntabwo narenzaho ngo igihwerahwere njye ntabwo ndi igihwerahwere koko waje kureba nawe uritegereza uravuga ati nsa n'uyu mukomediye cyane rwose njyewe ikintu naje kubona cyo mushobora kuba mudahuje ni uko ushaka kuba uri mugufi ubwo se bikaba byarapfiriye hera ubwo nyine sinzi ukuntu byagenze cyangwa isi yarankandagiye oya sinzi nshaka gusanga ino ubuzima bube wabayemo wagiye wirukanka ku hene cyane birangira utsikiye nanone byakumvikana kuko amashyamba twaga turi kuragiramo ayo matungo ntabwo byabaga byoroshye kandi n'imirire ntabwo yumvikana kuko hari ukuntu wenda umuntu yabaga nk'iwanyu ubeje nk'ibishyimbo ukaba wafata udushyimbo nyine dutogosheje n'akagari k'imyumbati tutarimo n'umunyu urumva ubwo ubuzima ni bubi ariko we ntiwamenya uburyo yabayemo icyo ni cyo gitangaje ubwo wasanga icyo kibazo ariho cyaturutse cyo kuba mugufi nuko uba urifashe ushyizemo iyo kositime iyi ngiyi ushyizemo iyo karuvati ireshya gutyo ukubisamo iyo kagofero n'utwo turinete twawe winjiye muri kwasiteri igana i Kigali kwasiteri y'i Kigali ukigiramo abantu mwakubitanye amaso byagenze bite nagezemo ndi uwa gatatu ubwo yari njye na Dani ubwo twahagurukiye ngahitwa ngo niba ari ku rusozi nyine ubwo twaje tugeze ngahitwa ngo niba ari Nyakarambe aho ngaho nigeze kwashora inkoko kera amafaranga baranyiba nagiye mu mandazi barayanyo Nyakarambi ubwo nasi ibyo byararangiye bambwira ati rero ubwo bivuga ngo ukunda amandazi amandazi ndayakunda cyane araryoha rega amandazi ubwo urumva nyine muri icyo gihe ni nk'aho naragiriye amandazi ubwo twageze ahantu wowe wagiye gusaba akazi ko kuragira ko kuragira ubwo amafaranga bamaze kuguhemba ujya mu mandazi barayakwiba njya mu mandazi barayanyiba ubwo rero ikintu nakubwira ngo ubu twageze ahantu bita Nyakarambi mbona harubatse nyine ngango niwe wabera isoko ubwo nabyakiye ko ntabwo nzi aho ndi kujya n'amandazi wongiye kuharya oya ntabwo nongiye kuyaha kuko barambwiye ngo noneho ugarutse haje abasambo barenze cyane ati n'umwenda w'umwimbere bawukura ubwo ngubwo nibwo nahise mfata igiti se ndagifata gutya ubwo njya no mu modoka nyine ndipfunyapfunya nyine ku buryo nyine nta n'umuntu wanyegura ubwo nageze ahantu ahubwo atahaho ni mu mutekano ahitwa za Kirenge numva nyine ngo abantu ngo bahajya bakoze impanuka ngaho Kirehe ngo Kirehe ngo urahajya ngo iyo urebye nabi ngo wakoze impanuka ngo ushaka kujya mu bitaro ngo birimo ngo imihanda y'ibitaka ngo urapfa Kirehe tuba turahageze gutyo ubwo twakomeje turaza tumaze kuza njya kumva ngo turi gusatira ngo za Kayonza ubwo ntabwo mazi ubwo numvaga abantu mu modoka ubwo sinzi ukuntu aje gukebuka gutya kuko nagiraga isoni zo kureba inyuma nyine abantu baba baratangaye cyane abenshi babanje hejuru baranshagara nyine abati uyu nguyu ni nsabi ubwo nabwiye shoferi ati shoferi bwira abantu bicare nyaboneka bari kuntera ubwoba shoferi ubwo barababwira nyine sinzi ukuntu twaje nyine aho twaparikaga nataga mbwira donati njye inyuma nyaboneka niba ajya kunkora ujye ubasunika nuko nageze i Kigali nyine ariko ubu ngubu nyine ntabwo ndabyemera neza ko ndi i Kigali ko ni ubwa mbere ubu ugeze Nyabugogo aho imodoka ziparika ukiva mu modoka byagenze bite niba mu modoka ubwo nafashe igikapu cyanjye nyishyira mu kwaha neza ndagifunga
ubwo Daniwe yarahaza ambwira ati cha hano nyine atubwira ati mwurire moto nyine kasi kubwo ngo bwo babakinkizemo ikintu kimeze nk'igisafuriya nyine mbanda cyambaye ubwo turaje duhagaza ahantu ubwo mbonye abantu baza kunora ubwo nago nzabo bantu nyine bari bo ako ndi kumva nyine abantu turi kuganira ngo ntizanya bugogo ngo ndi Kigali nyine ngo ubugeze hari modoka ziparika aka kanyu wageze Kigali Kigali ukiyibona cyangwa se nyaka gutana itembereza ngo yirebe y'umwe hari kukwite cyangwa se ukimeze wayibonye imeze gute Kigali rero tandukaniro twe mu rugo nko mu muhanda wacu ku munsi y'abantu bakabije ku munsi cyaho nka moto nk'eshanu zonyine ku munsi ku munsi ubwo urumva nyine abantu na abahinzi abantu babavuye guhinga n'amasuka ubwo ubundi umuntu wabambaye agapantaro ka bitanu uwo ni umusirimu utumuha n'isaro ubwo urumva rero nyigera i Kigali twageraga ahantu tukabona nyine moto zirahagaze tukagira ngo ni mu isoko tukumva ngo ibirungo bya feruje nyine ngo ubwo ni uguhagarara ngo harenze abantu bakwica ngo nakuburana ubu ngubu mbese ndi kuri etaje mbese nyine ahantu nicaye ndi kubona hadasanzwe warazamutse kuri moto nabasanze no ku muhanda ndetse nasanze mutari bagushungereye nabo bavugaga ngo iki abamotari bavugaga ati se uyu muntu ko tubona ari tsabe none byagenze bite aha base bahamwirukanye urava ese urajyahe nkabwira ati rero nyine njyewe nubwo mwana mfite igikapu njye muri uyu muntu kuko nababeshyaga kuko iyo mvuga yuko nyine ndi pirate bose bari kuhaguma ubwo nababwije ukundi nini ntabwo ari kuza ngo mbone ariko aho gutwaye kare bari kuba banjyanye kare ubwo tuba turahuye ariko nshaka kugira ngo nibaze iri kositimu ko mbona isa n'ihenze uri kuza angahe iyi kositimu se ubwo nyine byose hamwe uko bimeze ni mu bihe bya kera dore aka kositimu wayiguze angahe nyirangiza sugondere ibi ngibi nabiguze ibihumbi 35 byose hamwe ubwo urumva hari niyo nari nagezeho noneho ubwo iyo pantaro n'ikote ryayo na karuvati nta ishati se yagiye ishati se ubu se ishati ishati ntabwo nayambara kuko nyine njye numva yuko nyine ibintu byaje n'imipira karitsiye nyine babifata nyine nk'iby'abaturage navuze ati kuva tujya ahantu kure nko muri Amerika kayenerekana inda nyine wenda hariho n'icyokere kuko turi mu gihe nyine nta n'imvura ihari nyine nabate kakiriho agakote nyaboneka n'ibizakarangagira aho ngiye gusura nzashyiramo agapira uyu munsi wageze i Kigali nageze i Kigali pe ugize gutya ukagira amatsiko cyangwa se ukagira amahirwe yo guhura na Nsabi orojinale kamwite gutyo wakora iki wa wundi dusa ubusa nawe nyawe namuhobera gusa ariko nyine muhobeye ntabwo namurekura ni paka nyine ubwo ngubwo nata nkucenga nyine ubwo nkata nijyanira nawe tukajya kwibanira nzi neza ko kino kiganiro azakibona azakibona nzi neza ko agomba kuzakibona bizaba ari byiza cyane ariko njyewe numva nifuza kumubona kuko njyewe nari nzi yuko ubundi ninza gutya neza ariwe uraza kuntora nari nzi ko ariwe da urumva ashatse kuzamura urwego bikwiye ko ashatse kuzamura urwego ngo njyewe mba numva nyine inzozi zanjye nk'uko bavuga nyine kuko bakimara kubimbwira abenshi basaga mu rugo nyine bakereka papa ati dore uyu muhungu wasa nk'uyu ati cyangwa se wagiye kuri mama we nyine mugira uko mubyumvikana ahubwo ati se papa ko aba muri Kirehe mwumva abandi ngo nabiru bava ukuntu ibyo bintu koko nibyo ubwo papa yaje kumbwira ati rero niba musa uyu muntu ari kubona ko musa nyine intego yawe nyine uzifuze kumugeraho nyine intego yawe ya mbere ni uko ugomba kugera kuri Nsara cyane rwose ubwo ni umujyi ari intego yawe izaba ndumva izabera icyo nshaka nyine numva yuko nyine niba dusa koko nawe nabibona yuko nyine nkeneye kumubona azishima cyane kereka niba atakemera ko mwegera ni uko uzaza nyine nawe ukamwegera akakureba koko ubuse bizakundara bigomba gukunda bigomba gukunda kabisa noneho aba hano i Kigali arahari rwose ubuse aba aherereye hera aherereye nko muri izi saha dore ndi kubona niba imodoka biri guruduka ese ari amodoka birebire ndi kubona babyita nk'iki biriya
ni imodoka zitwara abagenzi bose nini cyane ubwo zitwara nyina abagenzi mu buzima busanzwe nyina ubwo nyine ziba zifite amarinya zigenderaho ushobora gusanga zino ziva nka Nyabugogo zikajya nk'Inyamirambo zindi zigakomeza mu mujyi zindi zigakomeza nyine nizo zitwara abagenzi akinana hatinye cyane kuko kwageza ahantu ngo bita ngo ikibungo numva abantu bashakuje udari ikibungo ngo perezida ngo kwa kabiri ngo azaza ngo zakire he hano ubwo ngubwo sinzi ukuntu nyine sabi we uraho neza yego yego ninde tuvugano ri kuvugana n'umunyamakuru witwa Muhire Jason nari ngomagaye n'indi mu kiganiro hano ndi kumwe n'umusore Halo? Waturutse mu ntara yuze ya Kirehe nawe akira ibintu bijyanye na comedy ariko ni umusore musa cyane musa mu buryo bumwe cyangwa ubundi aho yambwiye ati mu by'ukuri naje Kigali ariko mfite amatsiko yo kuzabona umuntu witwa Nsabe niye radio nicyo kiganiro turi mu kiganiro ni kuri YouTube ni channel yitwa Maisha Entertainment byo byose yatwumvishe uri uzagira amahirwe yo kumubona uko byagenda kose ubu se bizaca muzenzirara bizaca muzenzira kugira ngo mubone koko oya bigomba kuzakunda yego magaye urambure uko nashaka kukwita niba ari ingenzi wakigira ubutumwa sinzi ubanza yaritaye mu ndi muntu twikomeza ikigano buriya igihe kizagera cyabyo kizagera uyu munsi wumva ko inzozi zawe arize uzakina komedi nk'uko nawe akina komedi bizagenda bite mbese nyine ngemba numva nko mu nzozi zanjye nk'uko ku ishuri byagiye byanga gake gake numva yuko mu nzozi zanjye nakina izo komedi kandi nkumva yuko iyo mpano indimo cyane kuko n'abaturage ibyo nakinaga nyine barabishimaga cyane kuko ati wowe nagukwiriye kuba inaha ahubwo genda mu bantu birangire kuko byose urabishoboye ngemba numva nk'inzozi zanjye byanyabyo gutya nyine duhuye nkuko navuze yuko nyine duhuye ngiye nkamuhobera ntabwo namurekura ngemba numva twahura nyine basa kana nyijyanira yego kuko ngenda ngiye numva yuko nshoboye cyane muri karitsiye aho utuye cyangwa se ahuba ho bagufata gute ubwo ni ukuvuga ngo nyimara kwinjira mu wa mbere segonderi ubwo nayo maze nyine kujijuka nyine ukuntu ubwo nibwo wambwiraga ati rero we tukwita Nsabe nyine ho murasa ubwo nyine numvaga yuko nk'uko bavuga ko nsanga Nsabe koko igihe kigomba kuzagera wenda nyine ngakaza nko muri ako karere kacu nyine nkamubona ariko ntabwo byashobotse ariko ugomba numva yuko nyine nkuko nagiye ngerageza kenshi na kenshi gukina nk'izo komedi nyine nkeya zishoboka nkoresheje telefone yanjye ya make bayita Airtel Imagine ugomba numva yuko nyine inzozi zanjye mubonye mba numva yuko nakomeza impano yanjye yo gukina komedi nabonye n'utuvideo wagiye ukora kuri nuza kuri TikTok dutandukanye umwigana cyane yego ibyo ubona hari ikintu bigurura wenda cyangwa se bikongeraho mu bwamamare bwawe cyangwa se mu kuzamuka kwawe kuko ikintu navuga gituma wenda mbikomeza urugero hari igihe nyine nk'akantu kuko mu minsi iri imbere nakoraga nk'ahantu nk'ikiyedi kugira ndebe yuko nagira intego ngeraho nkagura mega z'igihumbi ubwo nakikamera akantu nkagashyira kuri TikTok naba ndi kubunga mu mudugudu nkayakumva nkumva bakire nyine bake na bake ko hari umukire bita Matias ufite uruganda rukora inzoga bita Urakarama cyangwa se Amabuye iyo umugabo w'iwacu ayinyweye kamwe konyine gahita kamushyira hasi imiryango ikaza kumucyura karica pe agaki ako kayoga ngo bakita ngo akabuye bagakora mu bitoki nyine bagakora mu bitoki ubwo iyo umugabo umwe akanyweye ntabwo yarenze tubiri cyangwa se dutatu aho ngaho ubundi ubwo amara iminsi nk'itanu cyangwa se icyumweru adasubiye ku mukabari cyane rwose dutangira ko nawe wakanyweyeho oya
yanago nakanyweye nge ninywera akaji ka gaturade kamwe kagura 50 agaceri ka 50 iwanye ariko niho tuba twonyine inaha naho tuhaba wayi nasha inama ji yawe se shako nabonye nahenda n'ukuri pe nese inaha ari ibintu numva bita ibikaroni murabirya se ya makaroni araryoha muzame wose nanye numva ukuntu bimera nawe nabirya ashaze kwa kiwanye na makaroni aba nago ibintu nyine by'ibikaroni kuko ara nigeze gutaha ubukwe ahantu bita nyine ngo zanuza uzamutse harya hano hirya zashyirehe nyine hirya kire ubwo natashye ubukwe nyine mbona ahantu bari kubirya bari gukoresha tuti nyine ibintu meze nk'utuyoka ngo nibyo bita makaroni ariko cha kuzabirya mu mvukuntu bimera munyere ibyo byatumye n'abamuremure bakoresha uduti uduti barabashinwa se cyangwa barabanyarwanda bara abanyarwanda nyine sinzi niba ari ubwira se ngabana bashyizemo ngabana barabizamuye bagata barikura bigata bijya mu nda nago nabihekenye numbaza ubwo ufite amatsiko yo kuzabirya cyane rwose ibindi bintu wifuza kuzarya ni ibiki ibindi bintu numva ngo na za watermelon ngo zigira abantu inzobe nifuza no kuzarya umureti kandi wanyura mbwiye ngo ngwigeze ngo kugira inkoko niba ari inkoko oya wagize inkoko utararya umureti inkoko se oya inkoko ziratandukanye hari inkoko y'ingabo n'inkoko y'ingore nge natunze inkoko y'ingabo nyine ko nayo nari umuhungu inkoko kazi ni ese ubwo inkoko kazi ni abaho ni inkoko ngabo ngo ni isake ngo ni isake narengera imbitiranyije ubwo rero isake ubwo naguze nyine iyo tujya guhuza ubwo nge nahitaga inkoko ngabo na urumva yo ngo nagitera amagi nge niyo noroye ubwo waryaga inkoko gusa naryaga inkoko ariko nyine bitewe no kuzorora nyine ubwo byageragaho nyine bitewe no kuba uri umwana ntabwo warya nka papa wawe ubwo mu kuyibaga njya bamaga akaboko papa akarya itako ubwo ni itandukaniro baranyangaga cyane nzi ko ubwo waryaga ahubwo inuza umuhogo umuhogo uraryoha umuhogo nta kintu kibaho ubwo umuhogo babaga mu rumuna wanjye nyine akarwana naho akanagitemberana ko yari muto cyane akakibungana da nkabona kijyanye nka saa sita nkabona kigaruye nijo atayigize akimara ubwo ngewe nkarya akaboko nyine naragerageza nkakokora nyine gake gake urumva nyine inkoko ni nkaho umureti ntabwo nkuzi ubundi mu bindi bintu ufitiye amatsiko ni iki ibindi bintu mba numva wenda urugero nshaka nko kuzabunga nkatembera nyine wenda si byo tsabe nyine bavuga kuko ariho nshaka cyane ariko njya numva ngo n'abamitsutsu nyine ngo nabo barabonana ngo n'abakiramani hari n'abo numvise bita nyine ngo ba Aisha ngo n'abanyambo ngo baturutse ngo mu bice ngo by'iwacu ngo mu Gisaka abo ngaho mbabonye ntabwo ati si abasaza bita ba Gasoma Ingera na ba Gasigwa murabazi nabo ikiganiro nzi neza ko bazakireba bazakireba nabo wamenya ahantu kwa Nyambo batuye kwa Nyamba bari mu Gisaka da kwa Nyambo ndanahaza ariko ko kera niga nko mu wa kane primary kwa Nyambo nacaga ngiye kurangura ibisheke ubwo nawe nyine afite uburyo afite ahantu yabaga nyine ntabwo nari muzi ariko namubonye nyine kuri za televiziyo no kuri telefone yanjye mbona nyine uko biri kose kuko narebye Nyambo rero yarakize dore yarakize ndetse ubu ngubu abahehe koko cya Nyambo yarakize dore abikigali aha ngaha turi se oya aba mu kandi gace ntabwo ari Nyamirambo Nyambo ubwo se agace abamo bakita ngo iki ntabwo ndamenya hano neza atuye ariko aba hano muri Kigali ntabwo nzanatuye nese tsabe wambwiraga agace atuye muri akazi tsabe ni tsabe atuhera tsabe abanza atuye za Kicukiro Kicukiro birashoboka Kicukiro cyangwa mu miduha hagataho nese aba ubwo mubaba igikondo ubwo ni nk'abandi aba b'igikondo gikondo abayo bandera gikondo gikondo abayo kibonke b'igikondo ubwo se umwe mu bahanzi wenda nka ba Kenisoro atuhera Kenisoro aba ku gisozi kuri Adarwa Adarwa kuri Adarwa mu gakinjiro ese ubwo nk'aho hantu hose kuri umva wagira ngo urahazi ese nasomye ibyo waperega nakubwiye ko nagarukiye mu wa kabiri segondere nyaboneka nanjye utuntu nkurusha buriya dukena dukena ngiye mbona n'ibintu birebire nyine
ngo niba ari ngo zatwiga nabibonye bibira hano kukayira ibiki ngo nibyatwiga nago mbizi nabibonye birebire dana nambwa ati dore bira bintu bireshya nk'ibiti birani bishushanye nambwa ati siye dukubite ku kibuno tureye ko bitiruka sinzaro twabinyizo sinzi ikintu hitwa nyine abandi bantu Aisha harya ngo nayo ni uwanyu Aisha nawe nyine ni uwacu uwe watuyagana hehe nawe ngo numva ngo no mu gisaka ako nyambo niyo mfite amakuru neza nyine ko ni wabona mama we naramubonye nyine ako njya numva ngo bakunda kujyayo eh bakunda ese ngo waba utasuri wanyu ngo bajyayo ngo bagakina no dukomedi mawe ngo nago wamenya nyine nigiye baba bagiriyo basi ngugendo nareye n'ukuntu ameze nyine urugendo ruva nk'iwanyu kugira kwa nyamburunga na gute urugendo wahagenda nk'isaha kuko twe mu rugo kwa nyambo urugero iyo uhagaze nkaha uburi kureba umusozi nyine muremure cyane umusozi witwa ngo iki ubwo umusozi bawita aho ngaho bahita nyine muri za saruhembe cyangwa sano bita muri yefu ubwo ni ahantu abaturage bahinga ubwo nyine nyambo washaka kuza nko mu rugo we byakoroha ako tudushaka kujya iwabo tuyatwurira ku mabuye nyine gutya ko imihanda ni mibi cyane cyangwa ugaca mu muhanda ako ni kure ako uciye nyine mu musozi ugenda wurira wageraho bitinze cyane ariko we nyine ni ukumanuka ngo na kera yaremaga amasoko ngaje kugurisha ibitoki ubwo umuntu we yarababaye cyane inde nyambo yagurishaga n'ibitoki ngo yarabishoraga da aho baramwikoreza gakira akana nyine ubwo ayo ni amakuru ngenda numva nyine nyambo uzi uko ushobora kuba umuzi we ngo yazaga ku isoko da ngakiri umukobwa nyine ngo hari ukuntu yazaga nko ku isoko nyine ngashoye nk'ibitoki nyine ngo yatse nk'akantu iwabo nyine ubu rero nubona cyari umukobwa afise gaba afite umubesto bita Titi Brown Titi Brown ubyina nigeze kubona agati kitoki kabo bari gukeza ukuntu nyine bari no kumuha ibintu by'ibiryo byiza ku kantu k'akameza nyine muri telefone ngo ariko byanga nyine nabona barabimara akabyanga sinzi utuntu bamuhaye turi mu kantu k'agapipiri mbona natwemeye mbona arishimye nyine bahita bahoberana mba numva nanjye wenda mwoberanye na Tsabi nawe nazabona umuntu nkunda nyine wenda nk'uko bikwiye nyine nanjye ngava muri icyo cyaro nyine ko nifuza kukivamo ahubwo ntabwo ndataha ngaho rero hereza amashyo ba nyambo na bayisha bose b'iwanyu ubabwire amakuru agezweho iwanyu babwira amakuru nk'umuntu havuye nyine wenda nk'amakuru nk'umuntu havuye dore ikibi cyo mu cyaro rero mu cyaro urugero nk'umusore waho iyo yakabije nyine kwizigama usanga afite nk'igare ngo ari umunyonzi kandi ubwo umunyonzi w'i Kigali nyine we njya kumva nyine ngo arakora nyine ngakora nk'abamotari biri iwacu ubwo urumva nyine wenda itandukaniro wenda cyo nababwira nk'uko turi mu mujyi ukuntu njye numva yuko wenda nyine ikintu nababwira cyumvikana nanjye ni ukugera nyine bakanzamura nyine bakankura muri icyo cyaro kuko nyine njye nabashimira cyane babinkoreye nabashimira cyane babwira nyine amakuru yo muri karitsiye amwe y'iwanyu yose ubwo nyine ngo bakumbuze iwabo kugira ngo nyine aho bagendeye mbese nyine bakadukwepa nyine kwa karangwa barimutse kwa hano bishashinze akabari ibyo ngibyo nyine ubwo bakimara kugenda dore ko na perezida nyine wacu nawe ntabwo yoroshye nyine ukuntu dore ko agenda ahindagura ibintu ubwo yese ashyiraho nyine ibintu bizajya biza nyine by'ibimashini ngo bigatsindagira ngo hamwe bahunze nyine ngo barakata ngo bakababara umuhanda ukora neza ubungubu rwose wafataga akagaru kakanyonga nk'isaha ukaba ugeze nko kwa nyambo ubungubu biroroshye nyine ikintu namukumbuza hamwe nyine yajyaga ahagaranye akavuga ko yari ari mu gihuru twarahakoze neza cyane rwose ubungubu aje asigaye afite imodoka yiwe mbese wamaze nk'igihe kingana iki ku buryo wabaguze nk'imodoka cyangwa se ubwo si igihe kinini ni igihe kinini ariko nyine natwe aho yagendeye nyine akazi naha twagize amatsiko nyine yo kuzatera nyine ikirenge muke tukareba ko byakunda komeza amakuru rero kuko niwe yaraguze imodoka wenda urugero natwe twiyumvamo yuko dufite impano natwe tuje tugakora nk'uko yakoze natwe twabigeraho ariko nyine yuko yadutereranye kuko yamaze kugenda avuga ati mu rugo ni mu cyaro dore inzu zaho ugasanga nyine nk'inzu y'iwabo nyine ugasanga ifite nk'ibyumba bitatu nyine ngo araryama ntiyisanzura kuko se ubu ngubu aho arara ubu ntabwo aba muri inzira umuntu ufite imodoka
Urumva se imodoka imodoka yararaha inyuma y'igipangu se ugomba gukorera mu gipangu. Ubwo nyine aho yagende ariko da hari n'icyahindutse cyatuma nyiragaruka. Kuko niba yarashe Kigali, yasaye Kigali njya numva nyine ngumva ibintu by'imbuto birahenda. Nese ubari gipapayi? Papayi Kigali ariko zirahaba. Nese niba zi ariko ayirya yiguze. Ubwo rero yajyaga mu rutoki rwabo agagira gutya n'igiti. Iwabo bafite amapapayi. Bafite amapapayi n'urutoki nyine ibyo nibyo namukumbuza. N'urutoki rwa papayi rusigaye rwera nyine rw'iwabo. Nguye twagegeye no kurya n'imineke. Ubu hameze neza nyine. Wasubiye iwabo. Kereka niba ari wowe wabikoze nyine. N'inzu yabo yabaye nziza cyane. Niba rero nayo yahunze. Yabaye nziza cyane. Kwayisha, urahazi? Kwayisha ho ntabwo maze. Ariko nawe icyo namukumbuza. Ba basore baho bose yasize bameze ukuntu. Ubu ngubu byaroroshye. Baguze amagare. Byaroroshye n'ukine utaraguze igare. Ubwo afite perima aramutara. Yego bateye imbere. Ubu nanjye nyine kujya mu mamenye neza nyine njya kubungirayo. Namaze kumva ngo I Kigali ni ahantu heza. Ngo batwara za moto, ngo baraziryama, ngo bakatuguna. Bati nanjye bureka. Kacaka ikintu cyatuma amenya ikintu nanjye bamenye. Ubwo nase njya mu kintu bita nyine ikinamba nzanoza ibintu by'amamoto bakazima nkagenda zisunika mu kinamba. Ubu niko kazi uri gukora? Bakazima nkagenda zisunika mu kinamba. Oya mbere yuko nyuma yuko noza moto nyine namanje nyine gusubira ku ishuri baranyirukana. Nyuma yuko uryanze ishuri nongeye gusubira kugerageza amahirwe. Nabwe ati none delegiteri rwose ndagarutse. Aturaje ati ndaje. Ati nemeye amakosa. Ubwo narize noneho ambwira ati ntuzongere kubikirara nka cya gihe ntabwo ari byiza cyane. Wihiga ugere ku ntego. Ubwo narabwira ati rero niba bimeze gutyo nta kibazo. Ubwo ikintu rero cyatumye mva mu ishuri nabwiye mu rugo ati ngiye ngiye kwiga munanyoberwe cyane. Ubwo delegiteri yahoraga ngendaho cyane ngo ntabwo wakigira ubuntu ngo n'ikinyabupfura gike nka cya kindi. Ubwo ntabwo cyaturukaga ariko nyine nabyaye ni bya mbere ngo nyine gukurwana. Kuko babanza ukunda kurwana cyane. Kurwana ntabwo mbikunda. Kuko nabikundaga kera cyane. Numvaga werega ubu nananutse donashize. Cyane ari igisore cyane. Cyane ari igisore cyane. Kuko nyine impamvu mvuga gutyo. Ikintu cyatumye mva mu ishuri cyane. Mu rugo bari abakene. Ubwo bikaba ngombwa yuko abandi bana bajya ku ishuri bambaye inkweto zifunze. Ngiye nka zibura. Yego. Nkajyana sandari nazitiye ariko zitari izanjye. Bajya kuzinyaka nibuka yuko atari izanjye nkanga kuzitanga nyine ubwo bakavuga ngo urananiranye taha. Ubwo byabaye icyumweru numva yuko ntacyo ndi gukora mbamvuyemo ngura ikintu nyine bogesha moto bakita ikiroso kigura bibiri banakiguze. Ubwo natangiye noza moto nkorera 500 bakazima njya mu kinamba nzisunika zirurira zigera ku 1000. Ubwo ntangira kubaka izina gutyo ariko byaje kurangira moto nyimenye. Ubu ngubu nyine mfite n'agaprovisoire ariko kubw'ubushobozi nyine kamaze umwaka. Ubwo urumva nyine mbese nyine numva yuko nyine none umunsi nzabona nk'amafaranga wenda byakunze nyine numva yuko nzatambikora rimwe nkabona nanjya ku gaperime nkarako nzajya njya no mu muhanda wenda byarakunze cyasi cyo nkora cyose wenda nanjye nyine nkagikora mfite ako gaperime nyine kanjye. Ubwo ngubwo nyine ikintu wenda nababwira nk'abantu baje nk'i Kigali imbere yacu ikintu nabakumbuza cyo ubwo bamaze kugenda n'abaturanyi babo batangira gutera imbere. Kuko mbere nyine wasangaga wenda kujya ku isoko ufata abana bawe mukikorera nyine ibintu ku mutwe mugashora ku isoko. Ariko ubu ngubu abanyonzi bo mu mudugudu wabo buri munyonzi ye ku mufuka n'igice bakamanukana bakazana iwacu ku isoko. Wo kwa Nyambo nubwo nyine yaje Kigali ura ntago ari heza cyane bahita mu Gisaka ntago ari heza cyane. Ndese kuki ibyo bitoki batabigurisha iwabo bakabizana iwacu ni ukubera iki? Kwa Nyambo ntago ari heza cyane. Ntago ari heza cyane rwose. Ese ushaka gusanga wendi wanyu hari abantu bato cyangwa se batari abahinzi badahinga cyane kandi wabo bahinga baneza. Okay, kuba bahinga barahinga bakaneza byongera bakaneza birumvikana cyane nyine. Yego wese yanahunze wabo bitewe n'ibintu nyine bijyanye no kubura ibiryo. Ariko se nibi wabo bahinga bakeza ndabyumva ko banazana imyaka mu mudugudu wacu. Yego kuki bazana imyaka mu mudugudu wacu bakaza kuhahaha?
Eh nukubera iki? Aya babashaka kugira mwese musangire se babyihererane. Nyine mbere wasangaga wenda abaturage ba. Shara gusanga wenda afite ibyo bitoki cyangwa se afite izo mbuto akeneye kuzagura ibishyimbo cyangwa akeneye naye guhaya ibirayi cyangwa ibishyimbo. Ibyo ndabyumva ariko nanone numva yikonda niba yarakize nyine. Wenda nifuza yuko yakiza nk'abagenzi be. Bagenzi be ni bande? Ubwo nyine wenda urugero nkatwe twasigaye ku cyaro. Twasigaye mu cyaro. Dushaka kandi gutera ikirenge muki. Basi we niba yarakize yarabigezeho nyine. Natwe azatwibuke. Nicyo musaba. Nicyo musaba rwose. Ubwo n'ubusange nayisha nayo nicyo musaba. Nayisha nicyo ariko nyine mbere ya byose inyuma yabo mukuru wanjye bavuga ko dusa. We ni cyane none ni kenshi cyane. Babibuke. Batwibuke rwose, batwibuke, badukure muri kiriya cyaro wenda natwe nitugere inaha tuzamenya ikintu cyatumye nabo bakivamo. Dutangiye dushishikarize natwe abo twasizeyo nyine kuza i Kigali. Ngiye ngo ku muhanda w'umukara, ubwo kwavuga byamunaniye. Ariko ngiyewe nzajya navuga inkuru da, nzazivuga, nizo nabonye nzazivuga. Nzazivuga da. Ubu i Kigali hari icyitwa ikitwa amahoro, amahoro stadium nayo yarubatswe yaruzuye. Ufite amatsiko yo kuzayireba nayo? Amatsiko yo kuyageraho kubimbwira utari kubingura ndikumva mbangamiwe cyane. Hari ikitwa BK Arena kandi babahanzi babyinira cyangwa se handi babastari bo bava hanze bakunda gukora ibitaramo nabo ni ahantu heza. Hari ikitwa Liga i Kigali nako ikitwa Convention Center. Kimwe kizenguruka convention saka nyine ngo kiraka yego naho na hantu heza umuntu yatemberera. Hari ahitwa kuri Pele Stadium nabo ni hano haruguruho ni hafi. Naho na hantu watembera kandi neza ku buri uramutse watembere wazagenda uvuga ibyiza wabonye Kigali. Nese uko kuhatembera bisaba iki? Ntacyo bisambaye neza. Hujya pfa kuba umunyarwanda gusa. Umunyarwanda niwe waba uri n'umuzungu waba uri ikipfa kuba nyine ubasha kuhagera gusa. Nese hari ikintu hari abantu nyine bajya nyine wenda nk'i Kigali bahagiye kera bakuze nyine banduta. Yakumva ati nkumva bari guhuza ikiganiro ati twebwe iyo tugiye i Kigali hari ahantu bita muri City Tower nyine. Ahantu urahazi? City Tower ni mu mujyi. Ni mu mujyi? Ngo bajya ngo mu bintu ngo bagakomanga ku kabuto gutya. Ngo bagakatamo ngo bikabazamura ngo bagahita ngo bahagera. Iyo bayite santseri. Santseri. Ese ma yo santseri. Ubu se nanza kijyamora. Birashoboka. Nta kidashoboka. Nta kidashoboka. Nanza kijyamo. Oya nibyo. Gutya neza nawe nkatemo nkandi kibuto mite nzamu. Kandi bishoboka. Birashoboka. Cyane. Ubwo sandi numva niye ngo numve ko bizakunda. Ntabwo ndataha. Ubu sandi nihehera. Numva bavuga mu makuru ngo Nyabugogo ngo bacuruza ngo ibintu bita ibiraha. Ni ibiki ibiraha? Ni ibiki ibiraha? Ni amasambusa. Ni amasambusa akozwe mu biraha, mu birayi. Mu birayi? Kiwacu se babihinga ntabyo wari gusa babikora gute? Barabitogosa bagatera uko babikora neza ariko bafata ibirayi niba babitogosa bakabikanda nyine bakabiponda. Mara kubiponda none n'ibyo bafata bagashyira mu tuntu tumeze nka capati. Urayizi capati? Ndayizi capati, ndayizi cyera. Bafata capati bagashyira mu bagafunga neza bagashyira amavuta bigafatana. Cyane nigeze kujyana na papa nyine ahantu nyine tugiye gusura ngo aragiye kuraha mushiki we. Nuko tubona barabitugure ngo ni capati nyine ikintu kiba gishushanya nk'agasahani ariko cyura kizinga nyine waza ugahekenya ariko kiba kiryoshye cyane igicapati. Narakiriye cyo ndakizi cyane cyo nkurushe cyo narakiriye pe nakiriye igicapati. Tugana ku musozi w'ikiganiro cyacu. Yego. Ni iki kintu wakwisabira aba bantu bitwa ngo ni abanyarwenya cyangwa se ni abakomediye ushaka kuzagera ikirenge nk'icyo nabo bagezemo? Ikintu nabasaba nuko nari naje i Kigali nari nzi yuko ndabona mukuru wanjye WhatsApp pe. Sinzi niba uri kubona ko dusa nubwo uri kunshinja yuko nari muremure ariko umwegeye. Ongera ukora akandi kantu ariko umwigana turebe. Wenda akantu nakora yuko agatelefone kanjye se ahubwo nagashyize he? Reka danakaguhe narebe.
wenda nk'akantu nakora mwigana nubwo ijwi ritaba nk'iryiwe uko ubonageze ikigari cyakanana akora ariko se ahangandi ko nabo ni ibintu bita network twe tuzubona twuriye igiti ubwo ngo akantu nakora wenda akabona nyine murasa kizemo ubushake nakora nk'ibyiwe yego nigeze kumubona kuri telefone ari kuvuga ubwo ngo nagerageza wenda nyine akumva yuko nyine imvugo yego ntago ari imwe ako numvisha bivuga nushaka kwaguruka wenda ugakore neza wisanzuye haguruke ubwo ngubwo wenda nawe baba bari kubibona nyine meze nkawe pe ubwo ngubwo nyine hari akantu yakoze jya kumva ati arosheri ko turi kujya turabonana muri iyi minsi se wowe usigaye ubahe ubwo nta kintu wambwira kandi mu rugo nyine ibintu nyine bijyanye n'ibiryo ntabwo byabuze ariko numva yuko ushaka waza ukansura kuko mu rugo batashye ubukwe nyine cyane rwose ushaka yuko musubiramo oya ntabwo narandi mukuru kera nibwo nariraga nyine mvuga ngo mawe mpamagara papa ngo ni papa ariko nyine ibyo ngibyo ntabwo ari byo bigezweho nyine we hatsange nta kibazo nyine ubwo ngubwo byose nzabigukora ko ndagukunda sawa dushyiremo n'akandi bijyanirane umukomvenke n'abanyarwanda bakomvenke muri rusange mbakomveke wenda byasaba ngo urugero njya kumva hari n'akandi nyine nabonye yakinnye nyine afite indobo n'ibiraha nyine ngo ari gucuruza nyine ari guhamagara abakiriya ibyo ngibyo nyine sinziriho nta mwigana n'ahandi uba ufite da ngarebe ko bimbereye nabyo bikore wenda ubwo yacagaho mu mudugudu nyine ari guhamagara ngo ibiraha turabicuruza ni make ni tsabi mushaka mwaza mukagura ikiraha ni 50 mushaka mwaza mukatugurira uragura turamukunda turanamwongeza numva yuko ibyo bintu byo bimuziho nabyo ibyo ngibyo bijyanye n'ibyo ngibyo n'ibyo birahagije cyane rwose basize twasoza ikiganiro cyangwa hari icyo wibagiye kuvuga nyine ikintu narenzaho numva yuko nk'uko nahoze mbigusaba mu nzozi zanjye nifuza kumubona cyane pe ndabyifuza ko ndabishaka ubwo butumwa bwumvikanye bwumvikane bumugereho kandi binakunze wenda nkamubona akabona wenda nyine nsa nk'uwashobora nyine kumwigana kuko tunahuye erega nshobora kuba ndi gukora ibi ngibi ukagira ngo ufite isoni kuko duhuye we yambwira ati gutya na gutya njye nyitangira nabigenzaga gutya ariko duhuye nyine akambwira ati ugomba kubikora akakugira n'inama akangira inama mfite umutwe wumva cyane rwose umutwe wanjye ntabwo ukirimo ibintu byiza cyane rwose buriya nyine baravuga ngo ntabwo ugifunga umutwe nka kera ntabwo ntiwufunga ubu ngubu warafungutse kuko nyine hari icyo nshaka kugeraho hari icyo nshaka kugeraho reka nkushimire cyane wakoze kandi nizere neza ko ubutumwa watanze azabwumva kandi azagira icyo anabikoraho turagushimira akoze cyane namwe murakoze kwa mwatumye nzaye i Kigali rwose ariko nanone nyine numva yuko wenda nabo bantu ndi kubona nyine benshi cyane ariko nta muntu wacu nabonye sinzi kandi bavuga ko abantu baje i Kigali ko nta muntu wacu nabonye cyangwa murabarya ubwo bamaze kuvuga akarere k'iwanyu ubwo nyine abatuye za Kirehe abo bose nyine ubwo bashaka kuzakumenya bashobora kuzamenya kubera navuzemo noramvugemo n'umudugudu wacu ya papa bababwire n'umudugudu uzumva muravugana wenda n'umuhungu bita Tuyisenge Emmanuel mu mazina yiswe n'ababyeyi ubwo yatumiwe wenda twavuga yuko yatumiwe nk'i Kigali kujya kuganira wenda n'abanyamakuru ariko igitangaje kiri hagati ya byose yari afite intego yo guhura n'umuntu bita Tsabi biri mu ntego rwose kuko icyizere ari guhabwa bari kumubwira ko bizakunda kandi bazanabonana gutya neza ubwo numva yuko wenda nari naturutse mu karere ka Kirehe umurenge wa Mahama
akagari ka Kamombo ubwo umudugudu we ni by'Imana ubwo nifuza yuko wenda nk'abaturage nasize intego wenda nshaka n'indamuka yigezeho wenda igihe kizagera nabo mbibuke kuko nabo bancishikarije kugera nyine ku cyo nshaka banira n'inkunga bakiye gake bambwira ati komereza bizakunda yego ubwo numva yuko wenda nk'aho naturutse n'ababyeyi banjye bakaba wenda sinzi niba bazabyumva nyine wenda da sinzi niba bazabyumva cyangwa bakabibona nyine ubwo ngo numva yuko nyine wenda ikintu wenda nasoza mvuga nk'uko tuganiye nge namwe mukambwira ko bizakunda ndishimye cyane urakoze cyane